kibazo. ako atari yose. Reba nk'igice kimwe. Bantu mugani wacu mwahagaze nk'abitumira, abatuma kuwo nkunda, abatuma kuwo nkumbuye. Utaguteze cyane aguhoza ku mutima, utaguteze cyane wabiriyikiriza ikirusha ibindi kwera. Uwo mwasangiye byose, uwo mwasangiye ubuto, utaguteze cyane uw'Imana yakugeneye. Wow, urumva ko uzi kuririmba neza, ubundi se wabitinyana. Ese ubundi ariko uzi ko ntazi n'amazina yawe. Nzi yuko gusa umuntu ukunda muzike abye amazina yawe, nuzagushaka uzagushakira kwa ayo mazina. Utorera ibibazo. None se kuki wahisemo gucuranga gitari ubundi? Wabikopiye kuri ninde waguteye ishyaka ryo kwiga gucuranga gitari? Simba nkuko nawe namukoze ngo ninde wakubwiye kwigisha cyangwa ninde wakubwiye kuyimenya. Nanjye numvaza ndagusubiza nta kibazo. Nta muntu narebeyeho njye numvisha muri njye. Wumva urabikunze. Cyane. None se tariki yawe ni iyihe? Urumva umuziki wawe uzakoresha he? Njyewe urebye icyatumye numva nshaka, ubundi numvaga nshaka igikoresho icyo ari cyo cyose cyamamaza. Ako ntabwo nzi kuririmba ariko mba numva mbyifuza kuramya. Urumva ushaka kuzajya uramya Imana nta kibazo. Okay, none se hano muri iri shuri wumva ari cyo wungutsemo umuziki, bitewe n'umuziki hari icyo wumva wungutsemo ku buryo washishikariza abandi bakazaza kwigamo hano? Biba bigora bite? Uko biri kose iyo umuntu atangiye ikintu agerageza kureba niba hari aho yari ari, hari n'aho yageze. Ku bwanjye naje nta kintu nzi kandi ntekereza ko aho ngeze Imana igiye guteza inama, mbona nagushishikariza n'abandi kuza kwiga. Ni byiza cyane. Ufite gitari, mikorofone irahari imbere yawe, tegura akaririmbo, none ukorere umuntu ducurange. Niba ngombwa nanjye ndaza gufasha, nta kibazo. Ntugire ikibazo, gerageza urebe uko wategura ushyire iyo wumva yaba ikinimba yaba iyihe tangira. Aho uzakumva azavuge yumva aho ugeze, kora mu mujyi twumve. Kugerageza Nta kibazo, gerageza aho ugejeje, urumva no kwiga. Yewe yari mikorofone cyane kandi ibyo uvuga kugira ngo babashe kumva, mbese urabasha kwirinda ukazura ijwi cyane ukari perezida. Kamushyiremo akabiti, komeza ucuranga. Jyane nako